murakaza neza mutwihanganiye kuba twari tumaze igihe tutabasangiza amasomo ariko ubu ngubu twagarutse twagarukanye ibintu byiza kurusha tugiye kubanza twibutse bimwe mu byo twari twabonye mu isomo ry'ubushize tukatangira n'urugero rwa mbere ushatse kuvuga ngo ndi umutetsi mwiza mu cyongereza mu ndagiye y'ubusanzwe wavuga I'm a good cook. Urugero rwa kabiri ushatse kuvuga muhizi ari ku ishuri mu ndagiye y'aka kanya wavuga ngo muhizi is at school. N'ubushize twari twabonye indagi y'igikomezo ariyo present continuous ushatse kuvuga ngo ndi kujya mu rugo mu cyongereza bavuga ngo I'm going home. Urugero rwa kabiri ushatse kuvuga Peter ari gusoma igitabo wavuga ngo Peter is reading a book. Uno munsi ho tugiye kureba icyo dusanzwe tuzi nk'indagiye mbarankuru ariyo present perfect mu cyongereza twatangira n'urugero rwa mbere ushatse kuvuga ngo nari ndi kugushaka mu cyongereza iyo ni indagiye mbarankuru ariyo present perfect mu cyongereza wavuga I have been looking for you. Urugero rwa kabiri ni nabaye muri Amerika mu cyongereza wavuga I have lived in America. Ok, reka turebe izindi ngero. Noneho dufite ingero enye. Byaba byiza ukoze pause, noneho ubundi ukagerageza kubanza kubisubiza. Noneho tugahita tugendana turebe ibisubizo byabyo. Urugero rwa mbere, Paul yashushanyaga guhera mu gitondo. Igisubizo ni Paul has been painting since morning. Urugero rwa kabiri ni bamaze iminota icumi hariya. Mu cyongereza ni They have been there for 10 minutes. Urugero rwa gatatu, Annette yariraga umugoroba wose. Mu cyongereza ni Annette has been crying the whole evening. Urugero rwa nyuma ariko rwa kane ari maze amezi abiri ntakora mu cyongereza ni I haven't been working for two months. Mwakoze kubana natwe mwibuke gukanda subscribe n'akazogera gahita kaza iruhande kugira ngo amavideo yose tujya dupostinga mujye mutamuyabona kandi mwibuke kuduha ibitekerezo byanyu muri comment section mugire ibihe byiza.